Si ya mushi turabataramira, agati gatuke akandi gashibuke, abari kwihera ijisho basusurutswe nabo. Mama we, turabasuragiye, agati gatureke akandi. Abitegura ibizamini, gahunda ni iyihe? Ni ukugira gute? Uragira ngo ujye utambuka hariya mu imaji. Salamu alaikum, kuba neza iminsi. Dore usanze ndimo ntegura ino salon, nibaza ese ko ndeba umwana umwe ari uri kumfasha, abandi bari he? Ubu wasanga utari bakibereye muri bya bitotsi byabo. Hengatse ariko hengatse bahamagara. Yewe Arine, we Arine, ubu uracyareba iki gihe koko? Ubona amasengesho turi buyatangire igihe kiko kinyaruka? Nyaruka tugire vuba, dore imirimo tuba tugomba kwitangira hakiri kare. Ntabwo uzi ko umurimo ari kare koko koko? Inyigisho za Radiyo Mara Rwanda abakanya urazibagiwe? Abo bana batinze kuza bibagiwe gahunda. Umenya agiye gushaka inzogera nkajya mbahamagaza rwose, ko batinze kuza ngo dutangire isengesho. Mariya Rwanda, Radiyo Mariya Rwanda iwacu ntayo tuzi. Mbese musenga? Twebwe twiyumvira umupira, twarangiza tukareba filime, tugakubitaho n'ibitente, ubundi tukiryamira. Ariko si byo byose bivuze biruta gusenga. Gusenga. Barakoze cyane. Ibihe byiza nanone mwahise mukurikira 3550. Turacyari mu Ntara y'Amajyepfo, ku Karere ka mu kigo cya GS Mpushi. Turacyari kumva uburyohe bw'impano zitandukanye ziri mu iki kigo. Ni abana bashimishije kumva impano zabo. Turakwishimiye. Ntabwo amaso yaramirwa kubareba, n'amatwi ntiyaramirwa kubumva. Turacyakomeje kumva impano. Barakoze cyane. Ibihe byiza nanone mwahise mukurikira 3550. Turacyari mu Ntara y'Amajyepfo, ku Karere ka mu kigo cya GS Mpushi. Turacyari kumva uburyohe bw'impano zitandukanye ziri mu iki kigo. Ni abana bashimishije kumva impano zabo. Turakwishimiye. Ntabwo amaso yaramirwa kubareba, n'amatwi ntiyaramirwa kubumva. Turacyakomeje kumva impano zitandukanye. Ijambo ry'umurariho. Ariko uyu mwanya tugiye kumva ijambo ry'uwaje ahagarariye paruwasi, padiri mukuru. Impanuro z'umubyeyi, tuzitega amatwi. Harya mwariye iki saa sita? Kawunga meze ni gutyo musubiza. Kristo Yezu akuzwe iteka ryose. Oh. Kristo Yezu akuzwe. Kari kagiye kujyamo, arabura agakoni kamwe. Kristo Yezu akuzwe. Yesu ashimwe. Salamu alaikum. Nta basilamu babimuha. Nabonye kuri wa muzigiti musigaye mucururizamo inyama, sinzi ari iziki. Niko. Salamu alaikum. Nabiga indimi se. Salamu alaikum. Salamu alaikum, kuba neza iminsi. Izo si zo ndirimbo mwiyumvira ra? Na za zindi mwavuze. Aho kumva Radiyo Mariya. Ngo Radiyo Mariya ngo ni iy'abakira? Ni iy'abakecuru ngo n'abaki? None se nabo bumva urubuga rw'imikino? None se ibiganiro by'urubyiruko ntabwo bicaho? Muzi ko n'ejo hari ikiganiro cy'urubyiruko saa 9 kiri live gica kuri radiyo. Ngibaze. Muzaba mwaje ku ishuri? Saa 9? Muzaze mwana muhatwike kuri radiyo. Sibyo? Muzaza? Abazaza tugakora ikiganiro n'urubyiruko live kuri Radiyo Mariya Rwanda. Ni bande? Ntabo. Ngo nzagikora njyenyine. Ko nanjye mvuga nka vuvuze rara. Navuga n'iminsi 2 igashira. Ariko uzabona akanya akumva bishimye binamunyuze, azaze dukora icyo kiganiro n'iki n'urubyiruko saa 9 nyuma y'ishapure y'impuhwe z'Imana. Kizatangira saa 8, noneho saa 9 dusozeshe impuhwe z'Imana. Zaba ziri live nazo. Uzi ukuntu none abakecuru bari bishimye di. Bamwe bari kuvuga ngo ndifuriza amahoro ya Kristu, umwana wanjye uri mu rugo uri kwitegura kujya ku ishuri, arangiza akajya gufungura iradiyo hepfo ngo yiyumve ari kuvugira kuri radiyo. Ndagira rero. Ndagira ngo rero mbashimire uburyo mwitonze, mukagaragariza umushyitsi ko mumwishimiye. Abashyitsi bose, ndashimira byimazeyo ubuyobozi bw'ikigo, abarimu bose, staff yose, bumve ko tubashimiye ko bakiriye ubutumwa n'ubutumire twabahaye ko Radiyo Mariya izadusura. Ubundi twagize amahirwe makeya, ubundi impuhwe z'Imana bari hari habuze gato ngo babyemere tuze kuzivuga, zibe ziri guca kuri Radiyo Mariya. Murumva ataba ari ikintu cyiza ra? Mwumva mwebwe ari ibisanzwe. Nagira ngo mbashimire kandi nkomeza no kubasaba kugira iyo discipline yabaranze, ndetse nsoza nanabifuriza ibyiza byose by'Imana. Abitegura ibizamini, gahunda ni iyihe? Ni ukugira gute? Uragira ngo ujye utambuka hariya mu imashiro, papa avuga ati: "Kiriya cyana ntabwo ari icyanjye," kubera ko wagize gute? Watsinzwe. N'umubyeyi yakwihakana, erega baragutanzeho amafaranga. Arya ngo nitwa Padiri nde? Muvuge cyane, Padiri nde? Mfite amazina nk'ay'ishoka, none bajya ngo nayo umuravumba. Nitwa Padiri nde? Muvuge rimwe rya rindi mwanyise ngo ngwiki. Nitwa Padiri. Murakoze. Kubera iki? Kubera ko murakoze. Yamaze amapera ya hehe? Irangira nitwa Padiri nde? Mwarambatije, nzajya mbabatiza namwe mumbatize. Hoya. Mumfashe rero muntize aya mashyi yombi, mushyireho n'andi. Muzi amashyi ya factorial? Murayazi? 5 factorial. Ayi, 5 factorial, twagiye: 1, 2, 3, 4, 5. Ah, ntabwo mwabikoze neza. Tugende, 5 factorial: 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 1. Murakoze rero.